Reka nongera ngushimire wamaze gukanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire TV ndetse na utarayikanda ariko kabudukurikira mu bundi buryo ariko mwese mukaba mukundi inkuru tugenda tubagezaho buri munsi niba wibuka igice cya 314 cy'iyi nkuru ibango ry'ibanga season ya kabiri uribuka ko cyarangiye ubwo uyu mugabo Veneranda yaramaze kubwira amateka y'ubuzima bwe Maxi Gema ndetse na Neyira ndetse uyu musore Max agahita avuga ko ari wo mwanya ugezweho kugira ngo bajye gukemura ibi bibazo niba rero warasigaranye amatsiko y'uko ibyakurikiyeho byaje kugenda uyu ni wo mwanya kugira ngo ubyumve muri iki gice cya 315 cy'iyi nkuru ndetse nanakubwira ko niba utarakanda kuri subscribe uyu ni wo mwanya kugira ngo ukandeho kugira ngo n'izindi nkuru tugenda tukugezaho uzajye uhita wakira ubutumwa bukubwira ko tuzikizeho maze ugahita uzumva reka nere kwirirwa ngutindira twiyumvira ibyakurikiyeho uko byaje kugenda nyuma namaze kuvuga gutyo bose ko ari batatu Veneranda Gemana Neyira basekera icyarimwe basekejwe n'ijambo mvuze ngo tujye gukubita baswa gusa uko basekaga nge niko nari ndi gutekereza ku nkuru yose Veneranda amaze kutubwira mbabazwa cyane n'uburyo bikunda kumvikana kenshi ku mugabane wacu abayobozi bose bafasha ubutegetsi bahitamo kwica abaturage bamwe na bamwe bitwaje ngo bari kubihoreraho kandi ayo mateka kagorekwa ku buryo babyitirira iyindi nyito na makiro na kimara gufata ubutegetsi akabona kiriya giturage baveneranda bari batuyemo kimeze nk'aho ari igiturage kiri inyuma y'igihugu nta bantu bakitayeho yahise ashaka kukiyegurira n'abaturage bacyo ku buryo byarangiye ubushakashatsi bwo kubagira ibirwanisho bikoreshwa n'imiti byanze bakagira umujinya bakica abaturage bose none kugeza ubu n'ubuyobozi bwa perezida Venise bukaba bwaranze kuvugisha ukuri ayo mateka nkaba nanjye ndi gutekereza nk'uko Neyira mushiki wanjye amaze kubivuga ko byanga byakunda hashobora kuba hari abandi bantu barokotse ariko bakaba bagira ubwoba bwo gutahuka iwabo mu giturage cyabo aho bari bakaba batanabasha kuvuga ko ariho baturuka bakaba bararokotse kuko bahita bicwa icyakora nanone ikintu cyabaye nk'ikinshimisha nuko hari abayobozi bahemukira abaturage bakigira nk'aho aribo mana ziyoboye igihugu ariko nyuma nab'igihugu kikabahinduka ukibaza niba bataragikoreraga nk'uko minisitiri w'intebe Amba Steve byamugendekeye kuko yakoze ibibi byinshi cyane none nawe kuri iyi nshuro yambaye amapingu Veneranda yambaye imyaka myinshi afungiye muri gereza mbi cyane ya Eternity Jail muri uko gukomeza kubitekerezaho niko nahanze amaso Veneranda mwihanganisha mvugira mu mutima ariko bikomeza kunyibutsa uburyo nk'umwana wari ukiri muto mu kigero cyacu yanyuze muri byinshi aho yanyuze mu rukundo rw'umunsi umwe gusa na butuzuye rugahita rumubera imfabusa ako kanya nyiri gutekereza kuri ibyo nahise nibuka amateka papa wanjye yambwiye ntangira kwibuka ukuntu umugabo witwa Timo yatangiye imirwano ku muhanda burya bwose yaje kubyara umwana w'umuhungu amwita Timote amwitiriye sekuruza warwanye intambara ikomeye cyane ubwo bagashaka buhake bari barashatse Kentrone barayatatse bagashaka kuyifata bugwate none Timote nawe yapfuye nk'intwari yitangira abaturage b'icyaro Veneranda yaratuyemo icyakora mbabazwa cyane n'ukuntu umuryango wa Timo wazimiriye aho ngaho ntiwongere kororoka kuko bari abantu bafite imyumvire myiza ibatemba mu maraso yabo nyiri kubyibuka nahise ntekereza kuri Monica nibuka amateka papa wanjye Petron Lewis yambwiye ko umukecuru Josephine yamubwiye ko Monica yapfiriye mu nzu aho yaramucumbikiye ariko mbihuje n'ibyo Veneranda yaramaze kumbwira mpita menya ko Josephine na Marita ari amabanga bari barahishe kugira ngo barengere ubuzima bwabo ko Monica yishwe bakamumanika mu migozi birinda ko Amber Steve nabo yabica ako kanya mbona ko Amber Steve afite amaraso menshi y'inzirakarengane mu biganza bye baba bo tuzi nabo tutazi gusa ahubwo nakomeje kwitekerereza ku muryango wa sogokuruza Robert Lewis uburyo abana be nyuma y'urupfu rwe bafashe umwanzuro wo kuva mu muryango wabo bakigira mu bundi buzima kandi bagahitamo kubaho ubuzima bw'ubukene kuko bari bamaze kumenya ko nta cyiza cy'ubukire uretse kubazanira urupfu gusa aribwo nk'uko mushiki wanjye Serita yabimbwiye ni na mukuru wa Toromeo mushiki wa Toromeo akaba na mukuru wa Monica yigiriye mu cyaro cy'i Karuvani aho yaje gukundana na Enrique wari umushumba w'inka bikarangira babanye bakanabyara na Koreta ariko nina akaza gupfa yishwe n'uburozi sogokuru Yeremiya yamuteje kubera ishyari
koreta agasigara ari imfubyi kugeza bimunyujije mu buzima bwatumye ahura na data wacu Renire w'isi bakabyarana mushiki wanjye Serita. None na Monica nawe ku myaka itageze no kuri 19 yagiye mu cyaraza guhura na Veneranda aho bakundanya amasaha make cyane akanamubiba makabuto. Hakaba hari amahirwe menshi cyane ku mwana wa Veneranda ashobora kuba kiriho, nubwo bigoye kuba wamushaka kuko ntaho guhera hahari umuntu ashakisha. Gusa mbabazwa n'impfa abana basogokuruza Robert bose bapfuye kuko nyinshi zifitanye isano na Perezida Macron, ahubwo yari umusirikare kugira ngo afate igihugu yabanje kwica Perezida wariho amwicana na Toromewore w'isi aho yabiciye mu butaka bwa Barewis, naho urupfu rwa Monica narwo rukaba rwaratewe n'ibikorwa igisirikare cya Macron cyateje mu cyaro yari yarahungiye. Ibyo namaze kubyibuka numva birambabaje, ariko cyakora nshimishwa cyane nuko n'abantu bo mu muryango wacu bakunda kugaruka mu nkuru z'inyinshi ngenda numva n'abantu nubwo baba batazi ko hari isano mfitanye n'umuryango wacu. Aho Veneranda ava muri gereza yayivuyemo wa munsi, papa wanjye Petro Nirewisi, General Venizi, Hiberi, Ramari, Ezeki ndetse n'umwana w'imfura Venizi yabyaranye na Chichiya bari bagiye kubohoza umusaza Salvatore, papa wa Venizi, akaba ari we warufunganwe na Veneranda bamaze imyaka yose bafunzwe ahantu mu kavumo ka gereza, papa agafatananya nabo kubabohoza ubwo babohozaga n'abandi barimo Desmerit. Muri icyo gihe akaba ari bwo na Moriya Lewisi, papa wa Suzi na Mike, wari wibereyeho mu bwihisha ari n'umuyobozi wa Moriya Academic School, abantu batazi ko ari umwana wa Toromewa kuko yari yarigise irindi zina. Yacungiraga hafi cyane papa wanjye Petro Lewisi kugira ngo nagire ikibazo azamutabare, aribwo yaje gutabara Veneranda wari waracitse gereza ariko kubera kutamenya inzira agahungagana mu marembo ya gereza ku buryo yari yigemuye bikanarenga akamufasha kugarura ubuzima. Ako kanya mitangira amatsiko yo kuzongera guhuza mama wa Suzi na Mike, noneho barakuze nkabahuza na Veneranda kuko nari maze kumenya ko baburanye nyuma yuko Moriya Lewisi apfuye. Ibyo byose namaze kubitekereza nuko ngiye kugira ijambo mbwira Veneranda mu buryo bwo kumukomeza, mbona bose bari kundeba ubudahumbya nkaho bategereje ko hari ikintu mvuga. Nuko hashize akanya niyirahita mbaza niba nta gitekerezo ntanga kubyo bamaze kuvugaho, musubiza mubwiza ukuri ko nari nagiye kure mu bitekerezo bityo ibyo bavugaga ntabwo nabyumvise. Ako kanya niyirashatse kunsa kuriza Gema, musubiza mubwira kureka kumushyirira umukunzi ku nkeke. Nuko Gema ahita ambwira ati, Sheri, ibintu twavugagaho nubwo wari uri kure ni igitekerezo nari ntanze. Nibyo koko iki gihugu cyarakosheje cyane kuba cyaratumye amateka agorekwa ku buryo abantu benshi bayazi uko bitari, ndetse hakaba hari n'abashobora kuba bari mu buhungiro batinya kuvuga ko ari abarokotse muri icyo giturage ngo baticwe. Ikindi kandi Veneranda akeneye kugira urwibutso rw'aho akomoka agasubizwa ubutaka bwe bwaba ibyangombwa bwaba ngombwa n'inyubako zose zubatswe ahahoze ari iwabo, ndetse n'ubutaka yambuwe na Amber Steve akabusubizwa ku neza. Ariko nanone dusanzwe tubikoze mu buryo bwacu bizateza akajagari mu gihugu cyacu ku buryo abaturage bakwigaragambya ndetse bakanatera leta icyizere. Nubwo n'ubundi wamenye ibyabaye kugirira leta icyizere bitakiri ngombwa, cyane cyane nkatwe dore ko twamaze kumenya ko leta ishobora gutamba ibitambo by'amaraso y'abantu kugira ngo igere ku byishaka. Bityo rero uburyo bwa mbere nari ntekereje ni ukugira na deal na Perezida Venizi tukamwumvisha uburyo ibintu nituramuka tubikoze mu buryo bwacu n'amahanga aramutera icyizere ku buryo ashobora no kuva ku buyobozi, nkaba nizera ko naramuka aciye bugufi agasaba imbabazi kandi akemera kugaragaza ukuri kw'ibyabaye. Nubwo yakwigiza nkana akavuga ko amakuru ari bwo akiyamenya, buri mwaka hakajya habaho umunsi wo kwibuka abazize amahano yabereye muri kirya giturage, kandi abaturage bari ahantu hatandukanye hose bakagaruka mu mateka yabo n'ibyo banyazwe bakabisubizwa. Venizi twamara kumwumvisha uko bimeze agasaba imbabazi bigakorwa, yabyanga akaba nta yandi mahitamo dufite uretse kugaragaza ukuri tubangamiye leta kuko n'ubundi niba ari ubwihebe badufata nk'ibyihebe nk'uko mukanya maze kubivuga. Kandi nawe Veneranda ndizera neza ko icyo urwanira atari inyungu zawe bwite ku buryo ibyo bikozwe gutyo waba wihoreye mu buryo bw'amahoro, kandi ibyo wakoze byose ukaba ubigezeho neza. Urumva ubwo buryo ataba ari bwo bwiza
Veneranda ahita avuga ati rega mu mpamvu imwe iri muzatumye mbiyamaza nuko turi mu nteko ishinga amategeko nabonaga uburyo mupanga ibitekerezo byanyu neza nkabona ko ibyo nshaka nimbibashyira mu biganza muzamfasha kubigeraho kandi mwizere ku mwanya wanyu utazapfa ubusa kuko nzabaha ikiguzi cy'amadenari ahinganye n'ibikorwa byose mu nkorera ariko nanone mfasha kanya kugira ngo mbihanganishe ku muvandimwe wanyu Serita wapfuye ari kutwitangira aho ari nizere kwa ganje mu mahoro natwe nituba twarakoze neza tuzamusange. Veneranda yamaze kuvuga gutyo twese ntawe ubwirije undi duhita twibuka Serita ariko kuri njye nahise ndebaho twicaye ntekereza ukuntu mwanya we uri kubura aho ngaho ngo ibitekerezo byacu bibe byuzuye bipfundikiye neza mwifuriza iruhuko ridashira ndetse nongera no kumusezeranya kw'indahiro nakoze yo kuzamushyingura hafi y'abasokuruza bacu nzayubahiriza ku neza cyangwa ku nabi maze kubimusezeranya narebye bose nsanga bahiranwe n'ibitekerezo byinshi cyane mbakomaho baragaruka bambwira ko bari bibutse umuntu uri kubura muri twebwe. Veneranda twisegura aho tubwira ko bitari bikuriye kutwibutsa mushiki wacu bityo tumubabarire musubiza ko ahubwo akoze cyane kuko hari ubwo duteshuka tukamara kanya tutari kumutekerezaho ariko kukijyanye no kuduhemba duha madenari ahwanye n'ikiguzi cy'ibyo tumukorera tumwihanangiriza mubwira ko ibyo bintu abyibagirwa kuko ntabyo dushaka kuko byose tubikomora ku mutima ukunda. Ibyo namaze kubibwira Veneranda zunguza umutwe anshimira cyane nuko mbwira gema kuko abivuze ariko nanjye mbyumva. Veneranda twemerera ko leta yemeye gukora muri ubwo buryo nta kindi kwihorera yabakeneye ukundi kuko byose ari byaharanira neyirabyuzuza avuga ko umumaro we muri icyo gikorwa zawuzuza neza ubundi Veneranda aradushimira cyane. Ako kanya namubwiye ko rero nk'ikipe yacu yaduha kanya tukajya gutegura uko tuzavugana na perezida ubundi tukazamubwira uko byifashe kandi musezeranya ko umutekano we n'abamuhiga biri hafi kugera ku iherezo. Twamaze kuvugana gutyo tumara ibyo twanywaga ubundi dusezeranaho Veneranda cukwe natwe mu nzira tugenda tuganira uko twazabwira perezida ibyo dushaka kumubwira neyira duha igitekerezo cyo guca kuri dogiteri Rita numva iyo ngingo irafatika ubundi mpita mpamagara dogiteri Rita mubwira ko nshaka ko twavugana ahita ambwira ko niba naba ndi hafi yo kwa Dorcas namubwira tugahura. Ako kanya nahise menya ko ari hafi ya Trinity Hotel ubundi mubwira ko byabibanga ku buryo nta muntu menya ko tugiye kubonana ni nako byagenze ntabwo byaje gutinda twaje kugera kuri hoteli Rita tumubwira ko twahageze tumusaba guhurira hahandi twari turi kandi aze wenyine ahita ambwira ngo yaragize ngo ni ibirori rusange kuko hari habuze gato akazana na Mika na Sharidiane mitamubaza niba hari muri hoteli bari muri hoteli aho ngaho ansubiza ko bari kwa Dorcas mu rugo kuko bari bazanye Sharidiane agaruka ko bari kumwe natwe kubera ko Mika hari ahantu agiye kujyana na Madame Venizirita nahise mubwira ko yaza wenyine abo bandi tukaza kubonana na nyuma yaho nuko atubwira ko aje turategereza bidatinze kuko tutashakaga guca ku ruhande Rita kimara kuzana nahise mubwira ko dushaka gushimuta perezida abidufashijemo mu kwikanga haba kuri Gema neyira na Rita bahita bambaza ibyo mvuga dogiteri Rita nawe ahita atungurwa n'ukuntu turi kumwe ariko bakaba batari bazi umupangu dufite. Dogiteri Rita nahise mubwira ko atari ngombwa kumenya ibyo nshaka kuganira na perezida ariko icyo dushaka ni uburyo bwo kuduhuza nawe atabizi ubundi natwe tukabonana nawe. Rita ahita yumva ko ari amahoro ahita ambaza uko twabigenza ako kanya ndabegeranya mbabwira byose uko bimeze bamaze kubyumva Rita ambwira ko agiye kubipanga neza bukaza kwira yampaye umwanzuro kandi nitegure neza ko na dogiteri Kereki ari hafi kutubwira ibya IDV ako kanya twasezeranyeho dogiteri Rita sigatuguriye ibyo kunywaho ngaho ariko kuko twari duhaze tumubwira ko tubijyanaho ducumbitse ambwira ko mu kanya ndabona Sharidiana ngezeho nagira hita avuga ko tuba tumuhaye akanya gato yakagira ahantu ajya njye nagema mukureba na duhita dukeka ko nta handi uretse kureba reyimonde ntitwabitindaho njye n'umukunzi wanjye twavuye aho dufatanya gato kiku kandi kurinda tugeze aho turi kurara twinjirana mu cyumba cyanjye twisanga twiganirira amagambo y'urukundo ahari urukundo namwe murabiza amasaha ari icuma cyane kugeza saa sita zigeze tugatungurwa no kumva abakomanga ku cyumba cyanjye Gema mu kujya gufungura atungurwa cyane avuga ati ntibishoboka mu kubyibazaho mbona ari gusubira inyuma ari guhoberana na Mika umukunzi wanjye wa kera. Hakurikiraho Sharidiane wari ufite ibintu mu ntoki bitwikiriye ibitambaro ageze mu cyumba atereka ku meza ubundi Mika amaze gusuhuzanya na Gema araza nanjye aransuhuza. Sharidiane yakurikiyeho arangije ahagarara imbere y'ameza yarateretseho ibiryo maze aravuga ati rero mureke mbabwire inkuru ngeze hariya kwa Cheya Woman mu rugo we tuhasanga umukobwa w'umukozi mu kumwitegereza ntangira kumva impumuro y'amafunguro ntigeze numva handi
mu gihe ndi muri ibyo ntungurwa no kubona mbaza ikibazo ngize nanjye ntakiye ku ruhande mu bwiza ukuri. Ahita mfata akaboko njyana mu gikoni cye mu kugeramo nsanga hahumuye ibiryo bimeze neza. Mu gihe ndimo kubisogongera nyirabuja badufatiye mu cyuho ndi kumwiseguraho ahita avuga ko batwarurira bakazana tukarya tutari kwiba. Mpita mvuga ko mfite abavandimwe n'abashiki banjye bityo nabo bagomba kuryaho. Niko kunyuziriza rero ndagira ngo mwese mwitegure muze dufata amafunguro utazigera usanga ahandi uretse kwa Cheya Woman gusa. Jema hita avuga ati shaho Sharidian rumurezi uziko naringize ngo ni inkuru ya Danje ugiye kutubwira bya nyabyo. Reka nze numvesha ibyo biryo uri gusigiriza wowe n'umukunzi wawe mwamaze gusogongeraho wasanga ushaka kunyikira umukunzi. Ako kanya Jema yamaze kuvuga gutyo mbona isura ya Mikira ahindutse ndabibona ko ahise atekereza ku mahano aherutse gukora yo kuroga Jema. Ariko Jema we nta mutima mubi yarabivuganye na Mika ahita bibona ko Jema atabivuganye urwango ahita ahindura isura agarura kamwenyu nanjye ndijijisha nigira nkaho namubonye. Jema yamaze kuryaho ahita avuga ati sha havuga utarabona kabisa ahubwo we n'umukunzi wawe mwari ibyanyu muduha kanya natwe twisanzure nitubasigariza turababwira. Sheri ngwino wumve Sharidiane atariko we uko kwaba ari ukwikunda uko ni kwa kundi sitagigira imbabazi kabisa. Uruzi ko abantu badafite ubushobozi kenshi usanga bafite umutima mwiza ariko bakishingikiriza ku bantu bafite ubushobozi ariko bafite umutima mubi. Ubwo rero ko bafite ubushobozi bwo kubinya kurumva nanjye napfa kwemera gutyo gusa. Sheri waje ukarya ko babitangiye batarabimara. Uko ni kurugamba rwo kubirwaniramo rwatangiye ibiryo byiza cyane uko turi bane tubirya mu busabane bwinshi cyane ndetse duhagaze nk'abatagira ikinyabupfura. Ibyo bihenda byishimira cyane kuko mu buzima bwanjye nabayeho mu buzima butanyemerera kuba nasabana n'abantu muri ubwo buryo bwo guhinda no gusahinda dukora ubugoryi. Kugeza ubwo twarangije kurya Jema na Mika bagasiganira kwandurura kugeza ubwo twatoye umuntu mukuru muri twebwe mu myaka tukaza gusanga ari Sharidian tugahita tumuha inshingano zo gutora umuto muri twebwe akaba ari we wandurura. Biza kurangira biguye kuri Jema arandurura dukomeza gusahinda kugeza Mika dusabye akanya kugira ngo agire icyo atubwira. Turakamuhamaza aratubwira ati Maxim nawe suzi Mike ibyo ngiye kubabwiraho n'ubundi umukunzi wanjye arabizi bityo ntimubyishisheho cyangwa ngo mwumve ko ngiye kumena amabanga. Na nubu ndakicuza kubyo nakoreye Yesu zimike ariko nishimira ko mwampaye imbabazi. Icyo ni kimwe. Ikindi kuva najyana na Sharidiane kwa mukuru wanjye ngahura n'abantu batandukanye nize ko ugushika makumutima ari cyo kintu gituma umuntu agera ku ntego yiyemeje. Rero niho nafatiye umwanzuro wo gufata umwanzuro wo kureka burundu kwizirika kuhahise kuko umukunzi twakundanye kera n'ubundi gukomeza kumwizirikaho ashobora kuzanyangiriza ubuzima. Bityo rero kuko kumutegereza kwabaga ari ukwanga kwibabariza umutima ntekereza ko aramutse agarutse agasanga mpari nawe yababara. Kugira ngo ntere intambwe igana imbere nahisemo kwiha umutuzo mfata indi nziza. Bityo naramuka agarutse nawe nzamwihanganisha afata inzi nzira nziza kuko byose mu buzima birashoboka. Uwo mwanzuro nafashe rero nkaba ntari kuwubahisha nk'abantu ntatinya kuvuga ko mpumeka aka kanya kubera mwe. Ubu icyo ndambirijeho ni ukubaka urukundo rwanjye na Sharidiane no kugera ku ntego zanjye z'ubuzima bw'ahazaza kandi nongeye kubashimira cyane. Ako kanya twakomye mu mashyi nshimira Mika by'umwihariko ariko ku rundi ruhande nishimira uburyo Dagiteri Rita yamujijishije ntarabukwe ko ndirandirire w'isi wari umukunzi wa kera. Twishima tubyina indirimbo twiririmbiye ubwacu nta muziki uhari kugeza ubwo Sharidiane yaherekeje Mika kuko hari aho Mika azajyana n'uwafata nka nyirakuru First Lady Rita ejo. Natwe dusigara aho ngaho ariko tutaratuza Dagiteri Rita arahamagara atubaza niba yatubwirira kuri telefone uko bimeze tunapangira huko gahunda dufitanye tuzazikora. Mubwira ko nta kibazo kuko nubundi guhora si ngombwa tunaniwe. Dogiteri Rita avuga ko we na Dogiteri Kereke bamaze gusuzuma bagasanga ahubwo IDFC urukingo abanyayope bararutunganije ku rwego rurenze cyane ko bafite ubuhanga buruto bwa Kentrone bityo ejo niduhura muri gahunda dufite arayinzanira. Ako kanya Dogiteri Rita yamaze kutubwira gutyo nge na Jema wumvaga turishima cyane nuko twumvikana uko gahunda yeje izakorwa. Tumaze kubipanga neza Jema ansaba kanya ko kujya kuruhuka. Yamaze kugenda Sharidiane agaruka avuye guherekeza Mika maze ndamubwira nti ufite umukunzi mwiza ntuzamubabaze. Aransubiza ati ko ufite umukunzi wawe uwanjye ubwiwe n'iki ko ari mwiza koko cyangwa sha uri umushurashuzi ku buryo ugenda urebuzwa beza bose.
gusa nyine Max byose nimwe mbikesha kabisa naho ubundi bindi naba mbeshye pe. Ubwo amasaha yakomeje kwicuma nimugoroba neyirataha tumuserereza, ariko nabwo yanga kugira icyo abivugaho. Ntitwabikomeza cyane kuko twari tuzi neza ko neyira n'ubundi yikundira Reyimonde, ariko hakaba hakenewe igihe bityo tukaba tudashaka kwivanga mu byabo mbere y'igihe. Nuko tumaze gufata amafunguro turaryama. Mu gitondo nge na Gemana neyira dupanga gahunda yose y'umunsi dufitanye na Dogiteri Rita. Kugeza ubwo amasaha yageze twihutira kujya hahandi twiyakirira muri VIP abashinzwe umutekano wa perezida bataragota hoteli yose, kubera ko perezida yaragiye kuza nk'uko Rita yabipanze ko agiye kumusohokana aho ngaho nk'umubyeyi we. Nuko tumaze kuhagera, koko bidatinze abashinzwe umutekano wa perezida bahita babyivangamo, batangira gukwirakwira basaka niba nta kibazo gihari. Bidatinze Dogiteri Rita na perezida Venizi baba bageza aho ngaho bajya gufata ibyicaro byabo, babazanira ibyo kunywa no kurya batangira kuganira. Mu gihe bari kuganira natwe twicaye aho ngaho ku ruhande bisanzwe, abasekirite bo bagiye hanze y'umuryango nyuma yo kwizera ko harinzwe. Ako kanya Dogiteri Rita yarahindukiye anyikira ijisho, duhita duhaguruka tugera ku ntebe bicayeho turicara natwe. Mu byubahiro byinshi mpita mvuga nti muraho neza perezida. Dogiteri Rita ahita avuga ati papa unyihanganire nta yandi mahitamo ahari, nzi neza ko ibintu Max bagiye kukubwira birarinda umutekano wawe n'uw'igihugu muri rusange kurusha uko ibintu babikora mu buryo bwabo. Bityo rero mbere yo kubarakarira no kwibuka inzika mufitanye, byaba byiza ubanje kubumva. Venizi ati nari nabiketsesha, gusa Max ibyo mwambwira byose ntabwo bikuyeho ko muri gushakishwa nk'ibyihebe, kandi naka kanya nshatse nahamagara mukaza gufatwa. Ndamusubiza nti amahitamo nayawe, nawe urabizi ko abagerageza kudufata bose batabigeraho, ndetse n'ababigezeho ntabwo batamarana kabiri. Hano tuje kuguha amahitamo ashobora kurokora igihugu nawe, kuko nuyakurikira ntawe uramenya ko wagize uruhare mu guhishira ukuri kandi wari ubifitiye ubushobozi. Ariko nuhitamo kurwana urugamba rwo kudufata kandi mu by'ukuri tubereyeho gushaka imyanzuro myiza igihugu nk'uko natwe tugomba kucyubakaho nk'abanyagihugu, ndakubwiza ukuri ubuyobozi bwawe ntabwo burarenza amasaha 24 na n'ukiri perezida, kuko abaturage uri kurinda baragutakariza icyizere, amahanga bibuko birangire byose bimenyekanye. Venizi ati muri make ushaka kuvuga ko ushobora kuntera kudeta ukaba umuyobozi w'iki gihugu? Ndamusubiza nti reka ibyo ntabyo mvuze, bityo umva ibintu ukuntu bimeze, amahitamo nayawe, hitamo kwigira nkaho ubimenye ubu ngubu, kubera ko warokotse ari bwagaragaye. Kuba waramubohoje muri gereza mu myaka yashize ufatanyije na papa wanjye Petro ni Lewisi, ubwo mwajyaga kubohora papa wawe Salvatore urabifata nk'igihembo, kandi uhita ushyiraho umunsi wo kujya hibuka abantu barenga ibihumbi bibiri bapfuye kubera umubare wabo utazwi, ndetse abahunze bose baho uburenganzira bwo gufatwa nk'abacitse ku icumu icyo gihe imitungo yabo yose igaruzwe. Ese nta nubwo uri kumva ko ibyo ahubwo biragukundisha cyane abaturage kurusha uko bimeze uko nguko? Nuramuka ufasha umwanzuro kuri ibyo bintu uzanyura kuri Dogiteri Rita, azatubwira ubundi plan yuko gahunda yose uko izapangwa tuyitegure, kuko nubwo bizitwa gahunda ya leta ariko warokotse hariya hantu niwe ufite ibitekerezo by'uburyo ibyakurikiyeho byakorwa. Byose tubikora kuko dukunda igihugu, kudufata nk'ibyihebe nubwo ntacyo bidutwaye, ariko ubwawe ubuzi nibyo twakoze bikwambura ubumuntu n'icyubahiro. Ikindi kandi gihura aba winangiye ugashaka guhisha ukuri, nubundi tuzabikora mu buryo bwacu tunabwira igihugu ko nta gaciro abantu bapfiriye hariya wabahaye nk'umuyobozi, bivuze ko leta ya Makironi wabakijije, ariko nubundi urayishyigikiye, amahitamo nayawe, reka tugende ubwo uzatubwira. Ako kanya nafashe umukunzi wanjye akaboko, maze guhaguruka mbwira perezida kutarenganya Dogiteri Rita, kuko natwe twamuhatirije kandi kuba yabyemeye nuko azi ko ibyo byaba byiza ku gihugu muri rusange, rero ntamurenganya. Namaze kuvuga gutyo neyira nawe ahita ahaguruka ngo tugende. Perezida wari wahereye karari gutekereza ku byo mubwiye ahita avuga ati mwongere mwicare. Ako kanya twaricaye ahita tubwira ati Max nubwo ntemeranya namwe mu bikorwa byose mugenda mukora, ariko aka kanya iki gikorwa cyanyu kuri iki gitekerezo ndagishyigikiye. Uwo mugabo mugende mumubwira ze dushyira ibintu ku murongo. Gema atava ati oya ibyo ntabwo birabaho, abanyapolitike turabazisha, uwo ni umutego. Kugeza igihe wowe ubwawe uzagenda ukavugira ku itangazamakuru ibyabaye byose,
nibwo uyu mugabo azigaragaza ikindi kandi nujya mu itangazamakuru hari umunyamakuru twifuza ko wafasha ukamuha ubufasha ku buryo nujya kuri televiziyo y'igihugu na radio ari we munyamakuru wundi ukorera ikindi gitangazamakuru uzaba ari ku kibuga afata ikiganiro n'ubufasha nkwatse kandi numara kubumuha nzakubwira impamvu yabyo Venizi ati ndabyemeye ndetse nakakanya ngiye guhitira kuri televiziyo y'igihugu uwo munyamakuru wawe mu muhamagare ndabizi ko nta kibi munyifuriza Rita mpamagarira umuyobozi wa televiziyo ya Kentron mu mpete uvugane Neyira ati ndi kubona ibintu biri kugenda neza kurusha uko nabitekerezaga gusanya kuba ushatse wabigenza gake gake ese ntabwo uri kubona ko no kubyihutisha hari ingaruka biragira ku buyobozi bwawe wibuke ko hari abayobozi benshi cyane bari mu myanya ya leta bagize uruhare muri ibyo bikorwa ndetse n'aba bakomokaho n'ubundi bagifite imwe mu mitungo yo muri kariya gace nabayikuyemo Venizi ati byo ndabyumva cyane ariko mwebwe mukora ibyo ngibyo ibijyanye no guhana abayobozi mu bimparire kuko ndabishinga urwego rw'iperereza mpita mvuga nti gusanya kuba humenye ko abayobozi babigize mu ruhare uzabembekereza tuzabihanira ku giti cyacu namaze kubwira Venizi gutya zunguza umutwe asohora umwuka mwinshi arangije ampereza ikiganza nagemana Neyira atubwira ko dukijije ubuzima bwe ndese arashimira Imana yatumye uriya mugabo Veneranda ari twebwe ahura nabo kuko iyo bikorwa mu bundi buryo ibyo yarinze byari kubimfabuza maze aravuga ati Maxing buriya kuba umugabo ni ukwemera amakosa wakoze umuntu nakwereka amakosa wakoze ntugatsimbarare ahubwo kugira ngo ukomeze ube umugabo ugomba kwemera ukanasaba imbabazi nubwo ntarerura ngo mbwire igihugu ko nakoze ayo makosa ndetse nkanirinda cyane ko abayobozi bazabikira hanze ariko njyewe imbere yanyu nemeye aya makosa mureke dufatanye kubaka iki gihugu buriya no mu bwami bwa kera wasangaga abaturage basanzwe aribo bamenera umwami wa mabanga n'abagorogu n'abagarugu be abaja abaministri n'inkoneze batazi rero kuri iyi nshuro ndabashimiye ariko si byo muvuze ngo Veneranda twamuvanye muri gereza nibiki ako kanya gema yasobanuriye Venizi byose ngiyewe ariko mpamagara Ferinando mubwira ko habonetse kiraka cya danje bityo niyihutire ku biro bya televiziyo Kentrone kandi atwara ibikoresho byo gufata amakuru rayive nkuko yabikoze cyagiye Ferinando ambwira ko anyizeye bityo aragiye mubwira kugera yo mbere ya perezida mu kwikanga mbaza niba agiye gufata ikiganiro na perezida mubwira ko yihuta tugahurira yarabimenya Dogiteri ritabwira se ko amaze guhamagara ikiganiro kikaba kiri mu minota 27 isigaye mu byishimo byinshi cyane Dogiteri rita yambwiye ko byabaye byiza IDV kiba yibitse muri firigo mu bitaro kugira ngo itazangirika nkayitwara igihe nzaba nyikenereye nuko tuvaho ngaho perezida amaze kugenda rita dutwara mu modoka ye kugeza tugeze kuri televiziyo Kentrone binjiza na Ferinando ubundi perezida avuga ijambo agaragaza akababaro avuga ndabasuhuje kandi nkomeje kubifuriza nibihe byiza mwebwe mukundi inkuru zacu tugenda tubagezaho mfashe aka kanya kugira ngo mbagezeho igitekerezo nagize ngikuye ku mahirwe uru rubuga rwa YouTube dukoresha yaduhaye YouTube yatanze amahirwe yuko abakoresha urubuga rwabo bashobora gutera inkunga abo bakurikira ibikorwa byabo ari nayo mpamvu nanjye nifuje kubasangiza ubwo butumwa ngira nti uramutse ushaka kudutera inkunga ibikorwa nje n'itsinda dukorana dukora tubagezaho inkuru wakoresha uburyo YouTube yashyizeho bwa membership bitewe naho uherereye urebye hano hasi reba hano hasi urahabona ibuto ya join iri kumwe na subscribe unyuze rero kuri iyo buto ya join ushobora gukandaho maze ukadutera inkunga ku bushobozi bwawe bwose waba ufite aho iyo nkunga wemeye kudutera ijya kuri konti yacu kandi ikaba ari inkunga wemeye kujya dutera buri kwezi kugeza igihe wowe ubishakiye ikindi kandi bitewe naho uherereye ushaka kudutera inkunga nanone mu bundi buryo ariko ukaba utari kubona iyo buto ya join muri membership ushobora kutuvugisha kuri WhatsApp yacu kuri nimero yacu iri hano hasi muri description cyangwa se ukayidusaba muri comment tukayiguha ubundi tukavugana ukaba watugezaho wenda mu bundi buryo iyo nkunga waba ushatse kudutera uretse ibyo kandi mfasha uyu mwanya ngo mbashimire cyane uburyo mudukurikira turi mu bantu bakora cyane ariko tugakurikirwa n'umubare w'abantu bakeya kubera ko wenda tutaramenyekana cyane cyangwa se n'izindi mpamvu ariko mwebwe mudushyigikira ntabwo twabura kubashimira
uburyo musangiza n'abandi inkuru zacu cyangwa se n'uburyo muduha n'ibitekerezo cyane cyane nk'abo tubana muri groupe ya WhatsApp ari nayo mpamvu natwe twiyemeje kuzibagezaho uko dushoboye. Imana ibahe umugisha. Nukuri njye n'itsinda dukorana rwose twabitekerejeho neza tugira tuti turabakunda cyane.